munsi wa mbere nyine twavuyeyo ku munsi wa kabiri turagaruka ngenda garuka ngenyine uwo mukobwa yari yasigaye noneho mbasha kumwibonera amaso ku maso navuga ngiye nsengera aranyatuza amaze kunyatuza arangije aransengera arangije arambwira ngo hari ikintu Imana imwe imunyeretseho kuri njyewe kuba hari umunsi yavuga ko hari iminsi yo yavuga ko abari aho ngaho mu butayu ari gusengera abantu niho n'umunsi nagarukiyeho mbasha kumubona bashe kumubona ndamubwira aransengera itanyaturira arambwira ngo hari indwara ngo Imana imweretse ko ndwaye ngo ariko ngo niyansengera ndayikira ubwo byagenze naramubwiye nise iyo ndwara yemeze gute nanjye jambwira ngo ngo yabonye ko ndwaye ngo ndwaye ikibyimba mu gitsina ugomba kunsengera icyo kibyimba kigakira yanyoheje igihumbi bwa mbere ndaza ndahagera turasenga bisanzwe umanuka n'ubundi umanuka muri cya gishanga ngiye amanuka muri cya gishanga turasenga biraho ngaho arangije bumaze kuba nk'umusaa 12 hafi mu masaa moya anje jambwa ati rero gitangaza cyawe Imana igiye kugikora nta bantu bari bahari uwo munsi nta muntu umwe wari uhari anje jambwa gitangaza cyawe Imana igiye kugikora igiye kugukiza aho twari twicaye twarahavuye yarambwiye ati tuve hano hantu twicare hari inyuma hano hari hasaga nk'ari agahoro twarahahagurutse turagira twicara hahandi anje jambwa ati rero ati ngahumiriza ngiye kugusengera ariko kugusengera kwanjye ndagusengera nkurambuye akaboko hahandi harwa afite uburwayi yego uwo munsi wari wambaye uteni mubyibuka wari wambaye uwo munsi nari nambaye ipantaro aranje jambwa ati ndagusengera hahandi hari uburwayi niho ndarambura ikiganza nurangiza ukwiye nene nambaye ipantaro warambwiye ati ngiye ngiye kugusengera ndambuye ikiganza hahandi ufite uburwayi anje jambwiye ati nimpumirize dusenge ariko nyuma yaho mu guhumiriza jambwiye ati rero ati ushobora wabasha kumanura iyo pantaro nkageza ka kaboko kawe neza ahantu hari uburwayi ndaje kuko numva ko ngiye kwizera gukira na manuye ya pantaro ntago nabitekereje impumbero yanjye yari kuvuga ngo nsengerwe cya kibazo cyanjye gikemuke kuko akenshi naho numva yamaze kubimbwira ko mfite icyo kibazo mpora ngira ubwoba muri njyewe mvuga ni ngiye gupfa kubera ikibazo mfite ariko Imana niramuka ikinkishije nzaba muzima yego ubwo rero ngibyo nabikoze ntitaye kuvuga ngo hari ikindi kibazo kirabaho numva ko ari umukozi w'Imana ugiye kunsengera nkuko bari baramubwiye ko akora ibitangaza ari umuntu ufite amavuta sinigeze ntekereza yuko ibyo ngibyo byabaho yego ipantaro ndayimita nyimanura arangije muri kwa kuyimanura arambwira ngo nimpumirize ngo noneho dusenge ngo arambureho cya kiganza mu kurambura cya kiganza ngiye nari mpumirije nagiye nongiye ku kubura amaso kuri umuntu ashobora kuvuga ati reka ndebe gatoye mbona umugabo yakuyemo ipantaro nari namaze kumanura ipantaro yanjye nanjye nari nsa n'uwambuye amaze gukuramo ipantaro yanjye yambwira ngo Imana iramubwiye ngo imweretse ko njyewe ngomba kuba umugore we ngo njye tugomba kuzabana ngo niko Imana imubwiye ngo kandi ngo nicyo kibyimba ngo kigiye gukira ngo kubera ibitangaza by'Imana ikintu ngiye kiza kunshengura cyane mu mutima wanjye nuko nyine yambwiye ngo ngo nutemera yuko duhuza umubiri ngo ntago icyo gitangaza kiri bubeho ngo nta nubwo Imana ngo uremera yuko ngo ubwo burwayi buza kumvaho ubwo naricaye ndatekereza mu mutima wanjye numva mbese mbaye nk'uwikanze ndanje ndavuga se ko nta muntu uri hano ngo ndamutabaza ndavuga ni Imana ngibi nibiki bigiye kumbaho gusa akomeza arantitiriza arambwira ati mpaka bigomba kubaho nka gusengera Imana ikagukiza kandi nyanyeretse ko ugomba kumbera umugore ubwo icyo gihe ndabyibuka yabaye nk'ubukoze kugahato ariko njye numva mu butima wanjye mu mubiri wanjye ntashaka ko tubikora marira unyumire ni ndosh ariko inda ni mijugujugu
indani n'umuyaga wica rugiye muri toilet ukava muri wese ugahita winjira mu gitsina ukabinda. Imana izahana abantu kweri, Imana izahana abantu. Ubuso nk'uyu nk'uyu bamuhaye angahe niba atari ibanga, bamuhaye angahe ni ukuri. Kwaba YouTubers namwe musigaye munshanga. Celebs Magazine Show. Zene twacyuzo Marie Louise. Naturutse mu nshe za Kabuga. Rero ubuzima bwanjye buteye gutya, ni ibintu birebire bibabaje ariko nyine byarabaye. Rero ntarabyara, nari ndi umukobwa uri aho ngaho. Ariko mpora mvuga ni se ubuzima bwanjye buzaherera ahagana he. Ubwo nibwo naje kuganira n'umuntu arambwira ati rero nta handi ubuzima bwawe bwaherera utagiye mu bintu byo gusenga ugashaka abakozi b'Imana bakagusengera. Ubwo nuko natangiye kuvuga reka nihe ingendo yo gusenga ndebe ko ubuzima bwanjye bwahinduka, kuko n'ubundi nabonaga mu byo nandi muntu nta kintu gihinduka. Wari usanzwe ukora iki? Busanzwe nayo ndi umunaradodaga ariko nkabona nta kintu gikorwa, nta mafaranga. Ikavuga niyo iwanyu hari ababyeyi bawe ba niho uvuka? Oya ntabwo ariho mvuka. Uvuka? Mvuka ubundi mvuka mu Burasirazuba, ariko Kabuga niho naje nsanga twimukiye umuryango tuhabana igihe gitoya, biba ngombwa ko njya muri geto. Ujya kwibana? Yego. Yego, harya ubwo ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka mirongo itatu. Ujya kwibana, utangira gushaka ubu buryo wakora, ujya mu budozi. Noneho ubwo nagiye mu nyine by'ubudozi mbona nta kigenda. Umwaka wambwira ati hari igihe ari inyatsi za karande, hari igihe nta kintu ubona, kubera ko wenda ufite ibintu bikwirukaho, ugomba kwegera Imana ugasenga, Imana ni igihe ishobora kugira ikintu yagukorera. Ubwo nuko natangiye ntangira inzira yo kujya gusenga. Umukobwa w'inshuti yanjye w'i Kabuga arambwiye ati rero hari umukozi w'Imana usengera abantu bagasubizwa. Icyo gihe ndavuga si abakozi b'Imana, ku bamwe na bamwe maze kubamenyera ntibwo ngo ubwo umuntu ameze gute. Ni nkande wari usanzwe uzi imbere? Uwo nakundaga kubona ari umugabo uri hano i Kanombe bita Prophete Hakim. Hariya munsi y'ikibuga niwe nakundaga kubona cyane, nkabona nyine ariko nakundaga kubona kuri televiziyo akiza abantu, abantu bakaza akabasengera ngo ibisubizo byabo bigasubizwa. Nanjye ubwo nibwo natangiye kuvuga ngo reka ntange inzira yo gusenga. Ubwo rero umukobwa w'inshuti yanjye niwe waje kumbwira ati dore hari ahantu hari ikagugu bita ari mu gishanga nyine ngo ahantu mu butayu Ndabirambiwe. Cyitwa Ndabirambiwe. Ndangije ndavuga se aho hantu ko ntahazi, nkaba ntarahagera, ubwo nahagera gute? Nanjye arambwira ati wowe nzakuzana makugeze ujye kuhareba. Yego. Icyo gihe twarahageze turasenga, kuko twari turi kumwe n'uwo mukobwa hari n'abandi bantu. Ubwo nibishaka nyine bavugaga mba ndamubonye, ariko sinavugana nawe ako kanya. Nawe ari gusenga? Yego, arimo gusengera abantu. Ubwo njyewe bibangwa ko urahazi neza Ndabirambiwe? Yego, ndahazi. Ubaye nk'uharangira umuntu wamubwira ko wateze gute kugira uhagere kugira abantu? Ubaye nk'urangira umuntu njyewe ko twateze imodoka, twavuye i Kabuga dufata imodoka ya Nyabugogo. Tuvuye Nyabugogo dufata imodoka ya Batsinda. Mugeri Batsinda kuri gare? Yego, tugeri Batsinda kuri gare. Ehe, muvuye kuri gare? Tuvuye kuri gare twamanutse mu gishanga cy'Batsinda. Ubwo nyine tugezeyo byabaye ngombwa ko nyine njye ntabwo nabashije kumubona ngo nsengere, kuko bavuga ko niba yasengeye umuntu aribwo ashobora kugira kumubwira ibyo byose, akamubwira niba ari ikibazo ufite cy'inyatsi za karande, niba wenda hariya hari bipfira, niwe akabasha kuvuga uko nyine akakubwira uko nyine ubuzima bwawe buhagaze, ariko bikorewe mu mwuka w'Imana. Ngiye twaragiye twavuyeyo nimugoroba turataha, ariko mfata umwanya ndavuga reka nzagaruke noneho nze gusenga nzamubone nanjye nsenge. Ntabwo wigeze ufata nimero ze icyo gihe? Uwo munsi ntabwo nazifashe ku munsi ukurikiyeho, kuko naragarutse
nanyije ndagenda nawe rero abari bamuzi bamukubwiye gute abari bamuzi bo bambwira ko ari umuntu ufite amavuta umukozi w'Imana ufite amavuta usenga cyane kuko nta bindi byinshi bageze bamungura kuko nge numvaga yuko ngomba gusengerwa ibyanjye bikagenda neza ku munsi wa mbere nyine twavuyeyo ku munsi wa kabiri turagaruka ngendagaruka ngenye n'uwo mukobwa yari yasigaye none mbasha kumwibonera amaso ku maso nabuganye ngiye nsengera aranyatuza amaze kunyatuza arangije aransengera arangije arambwira ngo hari ikintu Imana imwe imunyeretseho kuri njyewe ngo hari ubwa kabiri nabwo waraje urahamusanga se ubwa kabiri narahamusanze ni ukuvuga ko we ahahora se ntabwo nzi niba ahahora kuko ngiye naragarutse ubwa kabiri kuko hari umunsi yavuga ko hari iminsi yo yavuga ko abari aho ngaho mu butayu ari gusengera abantu niwo n'umunsi nagarukiyeho mbasha kumubona ndamubwira aransengera itanyaturira arambwira ngo hari indwara ngo Imana imweretse uko ndwaye ngo ariko ngo niyansengera ndayikira ubwo byagenze naramubwiye nise iyo ndwara imeze gute nanjye arambwira ngo ngo yabonye ko ndwaye ngo ndwaye ikibyimba mu gitsina ugomba kunsengera icyo kibyimba kigakira byari byo ntago nababaraga ngiye gusambwiye ko ngo Imana imweretse yuko ndwaye ikibyimba mu gitsina arangije aba arambwiye ati rero mfite umwanya muto ndi kwihuta ahantu harandi hantu mfite ubutumwa icyo gihe mwari he kwari turi nanone mu cyo mu gishanga nka yahe masaha hari mu masaha 10 gutyo saa 11 z'umugoroba nta bandi bantu bari bahari uwo munsi nabwo hari hari abantu yego noneho warambwiye ngo afite ivuga butumwa ahantu ngo reka agende mfate nimero ye muhamagare we nzaza kumureba ansengere noneho birambuye ndi ngenyine ngo atafite atajagaraye mu mutwe abantu batarimo kumuhamagara cyane ubwo nafashe nimero arongera ambwira ati ngiyewe nsengera umuntu hahandi Imana ikorera ibitangaza amwe n'ubundi nsanzwe nsengera niwe uzagaruka unsange ku cyo gihe naratashye nimero ndayifata ndamuhamagara mu munsi amaze kuwumpa narongeye mfata bisi yamaze kuwumpa mu munsi ndabwira se ko nta tike mfite yo kugaruka ndabigenza gute arangije arambwira ati rero itike yo kugaruka ntabwo ishobora kurenga 1000 kuko yari muri ya minsi amamodoka bari barashyizeho nkunganire arambwira ati itike yo kugenda no kugaruka ntabwo ari nzi 200 tuwe ngo nusengere Imana ikorere ibitangaza itike yo ndayiguhereza ngambira nyohereje 1000 kuri mobile money ndagenda ntega bisi ibyo bintu uri kuvuga kubera ko nimba umuntu akoresha amafaranga ibyo uri kuvuga MTN itanga historique yego turamutse tubikurikiranye muri MTN twasanga yarakohereje amafaranga yego muri historique yego birahari kuko ibi bintu uri kuvuga uri kubivuga ariko nimba harimo ibinyoma harimo ibyaha byinshi cyane bishobora kukugeraho ingaruka oya nta binyoma birimo yego yanyoheje 1000 bwa mbere ndaza ndahagera turasenga bisanzwe umanuka n'ubundi umanuka muri cya gishanga ngiye amanuka muri cya gishanga turasenga biraho ngaho arangije bumaze kuba nko mu saa 12 hafi mu masaha moye arangije ambwira ati rero gitangaza cyawe Imana igiye kugikora nta bantu bari bahari uwo munsi nta muntu n'umwe wari uhari arangije ambwira ati gitangaza cyawe Imana igiye kugikora igiye kugukiza aho twari twicaye kwarahavuye yarambwiye ati tuve hano hantu twicare hari inyuma hantu hari hasaga nk'ari agahoro twarahagurutse turagira twicara hahandi arambwiye ati rero ati ngaho humiriza ngiye kugusengera ariko kugusengera kwanjye ndagusengera nkurambuye akaboko hahandi harwa afite uburwayi yego uwo munsi wari wambaye uteri mu byibuka uwo munsi nari nambaye ipantaro arangije arambwira ati ndagusengera hahandi hari uburwayi niho ndarambura ikiganza nurangiza uko nari nambaye ipantaro warambwiye ati ngiye ngiye kugusengera ndambuye ikiganza hahandi ufite uburwayi arangije arambwira ati nimpumirize dusenge ariko nyuma yaho
muguhumiriza ambwa ati rero ati ushobora wabasha kumanura iyo pantaro nkageza ka kaboko kawe neza ahantu hari uburwayi ndaje kuko numva ko ngiye kwizera gukira na manuye ya pantaro kubera iki nk'umuntu mukuru buretse aho ngaho aho hantu niho abantu bose bashobora kuza kuvuga ati kubera iki nk'umuntu nkawe wari usanzwe usaba koze ibimana ntago ntabwo ndakeka ko nimba rusanga ujya gusenga wumvaga ko rimwe na rimwe arije abakozi b'Imana basambanya abantu bagiye kubasengera cyangwa bari kubakorera ama deliverance ibyo bintu ntago wabitekerejeho cyangwa uvuga ati uyu muntu ari mu mwuka w'Imana cyangwa ari mu mwuka w'irari ngiye ko ntago nabitekerejeho impumbero yange ari kuvuga ngo nsengerwe cya kibazo cyanjye gikemuke kwa kenshi naho numva yamaze kubimbwira ko mfite icyo kibazo mpora ngira ubwoba muri njyewe mvuga ni ngiye gupfa kubera ikibazo mfite ariko Imana niramuka ikinkijije nzaba muzima yego ubwo rero ngibyo nabikoze ntitaye kuvuga ngo hari ikindi kibazo kirabaho numva ko ari umukozi w'Imana ugiye kunsengera nkuko bari baramubwiye ko akora ibitangaza ari umuntu ufite amavuta sinigeze ntekereza yuko ibyo ngibyo byabaho yego ipantaro ndayimitanye manura arangije muri kwa kuyimanura arambwira ngo ni impumirize ngo noneho dusenge ngo arambureho cya kiganza mu kurambura cya kiganza ngiye nari impumirije nagiye nongiye kubura amaso kuri umuntu ashobora kuvuga ati reka ndebe gatoyi mbona umugabo yakuyemo ipantaro amaze gukuramo ipantaro nawe ubwo wari wambuye nari namaze kumanura ipantaro yanjye nange nari nsa n'uwambuye amaze gukuramo ipantaro yambwira ngo Imana iramubwiye ngo imweretse ko njyewe ngomba kuba umugore we ngo njye tugomba kuzabana ngo niko Imana imubwiye ngo kandi ngo nicyo kibyimba ngo kigiye gukira ngo kubera ibitangaza by'Imana ikintu ngiye kiza kunshengura cyane mu mutima wanjye ni ukuntu nyine yambwiye ngo ngo nutemera yuko duhuza umubiri ngo ntago icyo gitangaza kiri bubeho ngo nta nubwo Imana ngo uremera yuko ngo ubwo burwayi buza kumvaho ubwo naricaye ndatekereza mu mutima wanjye numva mbese mbaye nk'uwikanze ndanje ndavuga se ko nta muntu uri hano ngo ndamutabaza ndavuga ni Imana ngo ibi ni ibiki bigiye kumbaho gusa akomeza arantitiriza arambwira ati mpaka bigomba kubaho nka gusengera Imana ikagukiza kandi nyanyeretse ko ugomba kumbera umugore ubwo icyo gihe ndabyibuka yabaye nk'ubukoze kugahato ariko njye numva mu butima wanjye mu mubiri wanjye ntashaka ko tubikora arangije ubwo arangije arambwira ngo uramureka arabikora nese ni njye wari nasaga naho namwishyiriye kuko nta kindi nyine nari ndakora nta muvuga ngo wari wamaze gucika imbaraga zo kuba wamuhakanira nayo ntundi muntu ndimo kuramo mu gishanga ngo ndavuga ngo ndamutabaza narebaga hirya nkabona nta muntu uhari nareba ku mpande nkabona nta wundi muntu uhari yagufashe ku ngufu cyangwa mwaryamanye wamwemereye njye ntago nsa n'uwabyemeye ni kwa kundi ushobora kugira ubwoba muri wowe ikintu kikabaho utagiteguye utanakemeye nubwo n'umwezo nzira yabikozemo arangije aba arambwiye ngo ningende ngo ibindi ngo turabivuga na kuri telefone ubwo umwe ibyo byabaye byasojwe nko mu yahe masaha mu masaha moya saa moya nibwo byari ibyo byari birimo kuba nka saa moya na 20 nibwo turi mu gishanga ubwo saa moya na 20 nubwo yambwiye ngo ni ntahe ndangije anyohereza nanone ikindi gihumbi ngo ningende mfate bisi ntahe nageze mu rugo hari mu kagoroba kuko icyo gihe nari ndi kumwe n'ababyeyi ntaratandukana nabo ngo njye muri ghetto nza gucika intege cyane ndangije umukobwa w'inshuti yanjye arambwira ati rero ndagenda ndamwegenda mwana ngende kumva naracitse intege hari ikibazo nshobora kuba mfite niwe wangiye inama arambwira ati tugende ujye kugura agateste wari wamubwije ukuri umubwira ibyo wakoze yego umukobwa nyine nawe umubwiye ko niwe n'ubundi wandangiye namubwiye kuko niwe wandangiye uwo muhanuzi arangije arambwira ati reka nkubwire rero wese yari yakubwiye ko bamusengeye ngo yambwiye ko bamusengeye yajyanye n'abandi bantu gusenga nta kindi kibazo cyari gihari yego ubwo twagiye kugura teste nsanga ndatwite
ndabyibuka hari mu kwezi kwa gatanu mu matariki ya nyuma y'ukwezi kwa gatanu nibwo ibyo bintu bishobora kuba nibwo byabayeho mu kwa gatandatu nibwo naguse teste ndagenda ndipima nsanga ndatwite wari utari wongera kumuhamagara naye ntongera kumuhamagara nawe ntiyaguhamagaraga ntabwo yigeza mpamagara aho nongeye kumuhamagarira aje arambwira ngo nyine ngo byihoreye ngo tuzashaka ikintu tubigenza ngo nzagenda gufasha mu cyumweru cya mbere ndakeka na bwanyohereje amafaranga atari munsi 5000 telefone noneho najya muhamagara akanyihoresha ayara kohereje yara iki yarambwiye ngo ninje ndenge kugura ngamata n'imbuto naragiye ubwo nibyo ngibyo nibyo nagiye nakoresheje ndamubwira rero niba uwumva yuko wanteye inda ukaba udashaka kumfasha reka mbire ko umwana tureka azabanze avuke ubundi bindi tuzabizabibona nyuma ibizakurikiraho urahamya neza aho twicaye hano isamuna n'iminota 14 ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane kwa gatanu 2024 uzamuye ikiganza cyawe urahamya neza ko uwo mwana ruwa nibishaka ngiye ikiganza ndakizamuye hano imbere yanyu ntabwo uri kubeshyera nibishaka nuri no kubeshyera imana ntabwo ndi kumubeshyera uyu mwana niwe niwe twabyaranye nibiramuka bikozwe ubugenzuzi bigasanga ataruwe ngiye nta kindi kibazo mfite najya muri riba kandega nubundi hari abashinzwe kumenyekanisha adyani rahari niyumva ko mubeshyera azemere tujye natujye gupimisha umwana rahari yego turacyari kwikomereza urwo rugendo ubwo narindi kugira ngo aho tubanze dukonfirime kuko nako kaba gakenewe ubwo nyine naragenze gutyo birangora mu rugo wageze aho ngaho barambwiye ati izi n'ibindi kuko mu rugo ntigisinigeze mbabwira umuntu wanteye inda baramukubajije bagahora bamumbaza buri gihe ndatuza ndavuga ngiye sinzamuvuga nkababwira ko ngiye umuntu wanteye inda namuzi gusa uwo nkeka atakiri mu Rwanda yagiye hanze ubwo ibyo byabayeho mu rugo wageze barambwiye ati rero wa mukobwa we mama rubwiwe ni wambwiye ati nta bagore babiri mu rugo nafashe umwanya mfata imashini nadodeshaga ndayigurisha maze kuyigurisha ndagenda njya gushaka inzu njya kuba nabanje kuba mu nzu ya chambrette mbana n'undi mukobwa nawe kubera ko nta kintu nakoraga arangije arambwira tuzi n'ibindi sinzakugaburira rimwe kabiri gatatu nta mafaranga ufite nta kintu winjiza muri no rugo nubwo wazanye amafaranga yo kodesha inzu ariko nange ninjye wishingira guhaha ibyo byarabaye gusa y'amafaranga nagurishije imashini narakomeje ndayabika maze kuyabika nahise ngenda njya gukodesha inzu yanjye nari mfite akamatera gashaje ndagenda mfata ka kamatera kanjye gatoya njya muri ya nzu ubwo mbaho ngaho ntegereza kuzabyara noneho mariye kubyara namwandikiye message ndamubwira rero ngiye kujya kwa muganga fasha mbona amafaranga yo kwishyura kwa muganga nagiye kumva numva arambwiye ngo njyewe ubundi ngo ikiye gihamya ngo ufite ngo cyuko njyewe naguteye inda nanjye ndamubwira nti rero niba nta kindi gihamya ufite umwana ngiye kumubyara ariko ibizakurikiraho nyuma nawe uzabibona namaze kumubyara haciyemo nk'ibyumweru bibiri maze kumubyara arampamagara arambaza ngo nabyaye iki namubwira ngo nabyaye umuhungu ejo ngo nta kibazo nibyo jambo yambwiye hari message cyangwa ubundi buryo mujya muvugana nta message ubu ku telefone nari mfite barayinyibye mfite agatelefone gatoya iyo nakoreshaga n'abashe gufata amajwi ari kugira nimero ze yego ndazifite urazizi yego ndazizi kuri telefone ndazifite kuko rega bajye bavuga ko mukunda kuza kubeshyera abakozi b'Imana ndazifite nimero ziwe dore ngizi banze nzirebe ndebe karizo nibiza no kudukundira ubundi twagakwiye kumuhamagara nuko already ngo umuntu bita noheri yamugejeje muri ribu ubigayagakwiye kuba ari hano nibishaka mwe bishaka
nibishaka ndabona ufite nimero ye eh then izangiza naranze ufite telefone yange nini naranze ufiteho kuko narangeje no gufata ama audio twavuganaga ariko bashe kuyinyuba noneho ikintu cyatumye gitumye ubundi nzamwita mwitangaza makuru cyane urakoze icyo nicyo kibazo cyari kigiye gukurikiraho mu gihe tukiri kubanza gukomeza ubwo buzima reka tuye kubera iki umuntu wese aribaza ngo ese waruri he ese nawe ntushaka kumenyekana n'abandi bamwe bati urashaka ko wenda nawe bagufasha ibyo bintu bagiye babivuga cyane kuri mu gihe cya Fridausi mu gihe cyanya kwigendera Pastor Togene hagiye haza abakobwa yateye inda batigeze bagaragara mbere akiriho abantu bakibaza mbere kuki utigeze uza mu itangazamakuru umwana ageze iki kingana gute ageza amezi abiri n'igice nubwo ngo arindi angana cyo nta kintu na kimwe Togene yaguhaye cyo gufasha umwana ndeka n'ikintu na kimwe wenda pampe gisi ya 200 ntawe nigeze mbona hanubwo kuvugisha ubaherutse kukuvugisha ryari hashize igihe kuko duheruka kuvugana ambaza ngo nabyaye iki nicyo giye duheruka kuvanira kuvuganira kuko nari maze ibyumweru bibiri mbyaye umubwiye icyo yabyaye wabyaye yavuze ngo iki yarambwiye ngo he ngo sawa nuko nta kindi kintu yarengejeho yego komeza utubwire rero ubuzima bwawe nubwo nakomeje gutyo abantu bakangira neza bakamfasha abamama baturanye bagiye banzanira igikoma nabyaye kuko ndabyibuka kwa muganga nabyariye imasaka kwa muganga nyine nibo bagiye batangiye ubufasha bwo kuvuga ngo reka dufashe uyu muntu ufite kino kibazo basi wenda abone imyenda kuko nari mfite twenda twa tundi duke two kwifashisha kwa muganga kugira ngo umwana wenda babone icyo bamuteruriramo ariko nta myenda yari ihagije nari mfite ubwo namaze kuva kwa muganga ndaza njya mu rugo muri geto nkamagara mama kubera ko umubyeyi w'umumama ntago yaguterana nk'umwana akajya mu manzitu nikira nk'igihumbi akampa ibihumbi bibiri mbahuko nguko noneho kugira ngo nzafate umwanya wo kuza mu itangazamakuru icyo gihe nige narebye ikiganiro yari yakoze numva na audio iriya audio yohereje Noheli maze kuyumva ndavuga nti umukozi w'Imana umeze nka gutya azi ibintu yankoreye aza akaga maze kunkiramo ese gute ngiye nshobora kwicara nkamwicarana kandi noneho afite n'ubushobozi bwo kuba yafasha umwana we nibwo nafashe nimero ndanje mpamagara uriya imenagitero yego nabwo namuhamagaye igihe kirekire cyane arangije we nkamwandikira message nkamubwira se wamfashije aranyiwe ndakomeza ndamuhamagara aho hatinzi yashize igihe kirekire yaje kumfata amaze kumfata aranyitara ngo ati wowe uzaze ubanze untekereze ibyo ukuntu bimeze ubundi nurangiza nyi nzagufasha nkukorere ubufasha mbishyire hanze nawe namara kubibona ashobora kuzagira ikintu ashobora kugufasha cyangwa guhamagara akaza tukabahuza no tukumva ikintu ashobora kuba muri we atekereza kuwo mwana wawe none se hari ibindi bintu byinshi byo kwibaza hagataho nguvuga ngo ibyo bintu byose buriya yo byanze ubwumvikane bw'umuntu waguteye inda hari no kugana inzego zibishinzwe hari ubikuru kivuga ati kubizana muri social media si umuti w'ibibazo hari n'uvuga ati ibyo ni ukwandagaza ubuzima bwawe kubera icyo utashatse indi nzira yo kuba wanyuramo kugira ngo uhabwe ubutabera cyangwa se uhabwe ubufasha ku mwana wawe ngiye mpamvu nabanje kwicisha kuri social media kubera ko nzi yuko yamaze yamenyekanye cyane navuze nindamuka ngiye mu buyobozi bizatwara igihe kirekire ariko nindamuka nje kuri social media kubera ko azwi cyane bizamutera ubushake muri we wo kugira ngo avuga ati se byagenze gute kugira ngo uwo muntu anjyane hanze abantu bose babibone ndaje ndavuga nti reka ngiye mbishyira muri social media kugira ngo abibone namwe abanyamakuru ashobora kubahamagara akababwira ati mumpamagarire wa muntu waje kundega ambwire ikibazo dufitanye tugikemure
ariko nanone bitavuze ngo nubwo naje nibishaka ko avuga ko wowe atakuzi aramutse ngiye mpuye nawe tugahura nshobora nabimwemeza kandi nge sindi umuntu wo kumubeshyera kuko nago namubeshyera ngo ngire icyo nunguka ubu umuntu abahuje wakemera ko muhura kibazo nuko bamaze kumugeza muri libo ntamubona cyo kibazo umuntu bita noheri ngo nanibishaka bararwanya mu kanya abantu ubu nizo nkuru abantu bagiye kubona muri nusa ngira ngo Theogene ubwe na nubu ngubu nyuma yuko abonye ikiganiro nta kintu yigeze akubwira ntabwo yigeze ampamagara ariko sesina reka mbanze numve koko unyumire ni joshwe ariko inda ni imijugujugu inda ni umuyaga wicara ugiye muri toilette ukava muri wese ugahita winjira mu gitsina ukabinda imana izahana abantu kweri imana izahana abantu ubuse ubu nk'uyu bamuhaye angahe niba atari ibanga bamuhaye angahe ni ukuri kwaba youtubers namwe musigaye mu nshanga ndasubize icyo nje ntago nabikoze sino ndukubujya kubeshyera sinabikoze ngo ndikumubeshyera kuko nubundi kumubeshya nje nta nyungu nabikuramo kandi ni na risk nyinshi kuri njewe ashobora kujya kundega ndikumubeshyera nubundi ariko ubyitegure ibyo nje nta kibazo ndabyiteguye kujya kundega nza abantu bari bakubwira ko ibintu wakoze byo kwanda ariko umuntu waguteye inda wakoze amakosa nta muntu wari wabimbwira nta muntu urabikubwira kanongere numve hano Samu mbabarira umukoresha ikiganiro iki byo mbyihorire mbishe ko yabyemiye ko ndi ngomba kukubaza yego nuko bitabaye amahirwe burana nzi ko nawe namuzana ariko bitari ibyo kugira ngo koko aza duhamirize nawe ubihamiriza hari kuko uramutse ubivuza hari byibuza ari nk'ahantu niyo yabahagaze nawe akabihakana mugani wa babanda ati ngira nagutereye ndahehe ibyo byibuze abantu bashobora kumva uburyo byaba bimeze cyane umuntu wese araza kwibaza avuga ati umukobwa mukuru nkawe w'imyaka 30 ntagara ubwa mbere waruhuye n'umusore kubera iki washukiwe mu butayu nonona kandi kantu ugiye gushaka imana urarushye uraremerewe urahageze uguye mu cyaha cy'ubusambanyi umuntu wese araza kwibaza ngo kuki wabyemeye ikindi cya kabiri hari ahantu umuntu wese ashobora kuza gutinda uburyo kira gikorwa cyabayemo ibyo bintu abakobwa kenshi bakunda kubivuga ngo nciduka umuntu wese araza kwibaza umuntu wambaye ipantaro ni gute ashiduka yakoze imibonano mpuzabitsina atabishaka noneho ibyo bintu umuntu wese mukuru araza kubyumva cyangwa yaguteye indi miti ngo nge nta miti yanteye nge kuko numvaga nge mfite muri njyewe nizeye gukira kwanjye nge numvaga ko ari agiye gusinda wari wizeye ko nimuramuka mukoze imibonano mpuzabitsina n'ubukire ntabwo yambwiye ko ari imibonano mpuzabitsina yambwiye ko agiye kurambura ikiganza ane mfite uburwayi akiramburaho arasenga aramwaho nimpumirize mugumiriza kwanje nagarutse ndeba mbona umugabo yambaye ubusa aho hantu guhumiriza uri gusenga ibitotsi byaragutwaye niho narindi kuvugira baguteye imiti kugira ngo uhumirize ushiduke umuntu wese araza kwibaza aho hantu avuge ngo aho hantu kuki uri guhakana ko wenda nawe hashaka kuba harajemo intege nke zabo cyangwa ubushake bwo kuvuga ati n'ubundi nanjye mfite umubiri reka niryamane n'umukozi w'Imana wenda wabona natama imyaka ramu mugisha ibintu bari bibiri nge uko nabyumvaga ntago abantu twese dusobanutse kimwe yego hari igihe umuntu akubwira ngo iki ni kibaho kuko abantu benshi baraza no kubivuga cyangwa se banabivuze mu kiganiro babonye barabyita ubujiji abantu bose ntago basobanutse kimwe hari umuntu ushobora kuvuga ngo oya cyangwa ndabyemeye bitewe n'ahantu ari nge ubwanjye ho narindi ntabwo nshoboye kuvuga ngo ndikura mu kibazo narindimo yandushaga imbaraga kuri njyewe sinari kujya gufatana nawe ariko kwima umuntu birashoboka
abantu benshi barakubwira ati nge imana naramwimye rwose mu butayu birashoboka kuki we byakunaniye nabonaga ko nta muntu ndi butabaze ngo aze kuntabaraho narindi bimba huko nguko bituma wemera bamanura ipantaro bayirenza amaguru ivamo bakoramo n'ibindi by'imbere muraryamana je nabyemeye ko nguko kuko nta zindi mbaraga zindi nari mfite kuri njyewe ngo mvuge ngo ndabihindura cyangwa wagize mwikika ngo cyo kuvuga ngo nindamuka nsuzuguye umuntu ndaba nsuzuguye imana none yari umukozi w'imana kuko nge yarambwiye hagati ibyanjye nawe imana imaze kunyereka ko ugomba kumbera umugore kandi kuko nk'umuntu w'umukobwa mfite imumbero kuvuga ngo nzashaka umugabo ntabwo umukozi w'imana kuvuga ngo imana irakunyeretse ngo ujye kumuhinyuza niho ndakubwira ngo uhinyuje imana ubwo nawe rero iyo umuntu buryo ujya kwemera ko muryamana haba hari hajemo n'agakundo ukuntu cyangwa kuvuga ati aramutse ambere uyu mugabo byaba byiza naba nsubijwe n'isi icyo gihe ko nange yarambwiye maze kunyemeza uburyo ki agomba kumubera umugore nawe akambera umugabo niko n'umwe buryo nyine byaje kubaho hari harabayeho igihe cyo kuganira ndavuga guteretana ntabwo twateretanye igihe kirekire kuri telefone ibyo byose byabereye aho ngo ko munsi yari yampaye ngo agomba kunsengera ndi njyenyine nta wundi muntu twazanye mu cyo mwungo butayo wigeze ubona yabisize nk'imbaraga kuko hari igihe uyo umuntu wenda gufiteho uwo mugambi ubona yabisize nk'imbaraga cyane akakubwira tugeze huze ngusengere ugeze ubona ari kubishyiramo imbaraga cyane icyo gihe nza bwo arampamagaraga mbaza ugeze he urahagera sangahe ubwo nyine twagendaga tuvugana kuri telefone wigeze ugeriwe ntabwo nari nahagera ntabwo uzahantu aba vuga ngo ibyo bintu byose byabereye mu gihuru ntabwo wigeze byibuze uvuga ati uyu muntu bita umukozi w'Imana koko niwe ugiye gukora ibi inyine icyo gihe nabaye nkugira ubwoba muri njyewe cyangwa ngo utekereze hari ukuntu umuntu agira umutima nama samoya abantu babiri mu gishanga cy'ibyo ngibyo ntago nabitekerejeho cyane kuko numva ko ari mu butayu ahantu basengera abantu numva ko mu butayu nta kindi kibi cyahabera niyo mpamvu byanjye ngendekiye ko nguko rero ntabwo nize mbikeka cyane igihombo byanshyizemo ni kirekire cyane kuko aka kanya sinari niteze ko ngomba kubyara umwana ibyo nakoraga nubwo wenda ubudozi bwari buhagaze nabonaga nta mafaranga nari mfite ariko nari kujya mu bindi ibyo ngibyo byansubije inyuma bituma ibyo nari ndimo kujyamo bihagarara ahubwo subira hasi aho kugira ngo njye hejuru ku byo wenda natekerezaga byansubije hasi ubu none reka turebe ibyo bintu byose birabaye utewe inda n'umukozi w'Imana ntagufashije nk'uko ubivuga iyagufasha wenda ntago buje muri social media reka tubibare gutyo nubwo iyi nda ntago njye kuko abantu bahamya ku mwana buriye ari uw'umuntu runaka ari abagabo bahariya muri Rwanda Forensic Laboratory nibo bantu bemeza ku mwana ibi bintu byose turi kuvuga biravugwa nawe ukaza kubihamya ariko njye ntabwo nabigendera ijana ku ijana mvuga ngo nuwe birashoboka ko yabuwe biranashoboka ko yaba ataruwe kuko ntagariwe wa mbere wabuje kuvuga ngo umwana nuwa runaka nyuma y'aho abantu baza kubikurikirana cyangwa se hazamo kuvuga wabona uri kotswa igitutu cyangwa se ibyo wavuze bishobora kugukoraho kaza kwigarura kuvuga ati narabeshye mumbabarire nibiki kuko nawe wumvishe kavuga ngo kuri kurira marira y'ingona ubuzima bwanjye ntago bumeze neza ari byo byatumye binzana hano kuko meze neza nago nakwirirwa nza hangaha yego yego kuko aho nshobora kujya kusaba akazi bakanga ufite umwana aho ngiye hose nta kintu nshobora kuba nakora kubera umwana ehe cyanzanye hano ni ukugira ngo nta bindi bintu byinshi mwifuzaho yego icyo mushakaho ni indezo y'umwana indezo y'umwana ariko bajya kuyakira mu buyobozi ahubwo hano hari abantu baba badukurikiye bagufasha iki kuri icyo kintu kiki abadukurikiye ikintu nabasaba bamfasha nuko
kuko kubona amafaranga kwishyura inzu ni ikibazo no kurya ni ikibazo nibishaka n'umuhanuzi w'Imana urabyemera urabihakana ngiye kubiba ibyo yankoreye nemera ko ubuhanuzi bwe budashoboka kuko niba ari wa muhanuzi yaramukoresheje niba ari wa muhanuzi ushobora kuhanurira umuntu akamubwira ngo ngiyewe ndaguhanuriye ngo Imana inyeretse yuko ngurwaye ibi nibi ngo bigomba gucya ariko turyamanye ese ubwo nge nakumva ubwo buhanuzi bwiwe ko ari ubuhanuzi bwo ahubwo se kuki wowe wabyemeye kandi utararibwaga wagendeye kuri bwa bwoba wavugaga no cye nagendeye kuri bwa bwoba wari usanzwe uhanurirwa ntago narengeze mpanurirwa n'ubwo bwa mbere bujya ari bimbayo n'ubwo bwa mbere ugiye no mu butayu yego Mwana njya gusenga mu n'abandi bantu babashuti babo ko gajya kubwira ati wena nagiye gusengera ahantu pasteli ashaka kubigenza utya oya mu tuziranye ntabari ntabo byari byabaho ni ngiye byabayeho bwa mbere yego nta nuwari wabikubwiye no kuvuga ngo nawe ibyo byakubayeho bimeze nk'ibyagutunguye niri hesomo wakuyemo isomo nakuyemo no kutizera umuntu wari we wese umuntu ushobora kunyemeza yuko agomba kunyereka ibiri imbere byiza kuri ngiyewe ntabwo nshobora kumwizera ahubwo ngomba kurindira bya bindi byanjye bikazaza bikabaho niki kintu nibishaka ashobora gukora kugira ngo umubabarire wenda kuko ushaka biragaragara ko wamurakariye cyangwa se hari uburyo mutabanye neza kugira umubabarire umubohore ngiye kintu nshaka ntabwo ndi kumwifuza ngo ngire umugore we sindi kumwifuza ibintu birenze icyo nifuza no kugira ngo mfashe uyu mwana azamuka agere hejuru nagera hejuru nanye nabonye ubushobozi bwo kugira cyo nkora nange nabyikorera ariko akanyara cyari uruhinja nta kintu na kimwe nshobora kuba nakora yego nta ntabwo urigera wegera ubuyobozi nzego z'ubuyobozi ntabwo nazegera ariko nakomeza kubihakana nzegera ubuyobozi nabibanje kubicisha muri social media kugira ngo ndebe ko hari ikintu ashobora guhindura muri we ariko nabikomeza kubihakana nzegera ubuyobozi uzegera ubuyobozi iyo yaba imwe mu nzira zishobora kugufashanyira ngo ribe buri ibiri hasi ariko nimba mwarahuye mwujuje imyaka y'ubukure aho hazamo ubwumvikane hazamo kumvikana hakazamo kubanza kureba nimba umwana ari uwe gusa indezo ye ibikenewe kuko umwana bari umumarayika ibikenewe ku muntu wese uba wateye inda umuntu ariko ikindi kintu kirimo ibyo bintu uri kuvuga bibaye ari byo bibaye ari byo icya mbere byangije isura y'abahanuzi byangije isura y'abavuga butumwa binangije isura w'umurimo w'Imana ati nateriye icyizere abahanuzi ubu ntabwo umuntu yakongera kubwira ngo dusenga nujyeyo ntabwo nabyemera kuko barampabuye cyane ntabwo umuntu cyakora ndari umumama mugenzi wanjye nabyemera ariko nta wundi ari igitsina gabo sinakwemera ko ajya kumpanurira sinakwemera ko mvuga ngo aje no kunsengera ntabwo binaboho kuko ibyo nahaboneye ntabwo ari ibintu byiza ibyo yagusengeraga kuri bukire se n'ibyakize sinaje kumenya ngo ndabirwaye sinaje kumenya ngo ndabikize nagiye uko nguko ahubwo makura gutwara inda yo inda yo mu butayu gusa njyewe icyo namubwira naramuka nabyumvise ntabwo ndi kumwifuzaho ibintu birenze sindi kubimwifuza ngo mvuge ngo wenda harabona ngo njye natamye temera kuntwara ngo natemera kumpa ibyamirenge bingana gutya sinzabyemera ngiye cyo mushakaho ni ukumfasha umwana akigira hejuru harya jere buri umwana wavukiye mu butayu aba ari umwana w'umugisha ukomeye agomba kwitwa mase abagomba kwitwa amasengesho ukomeye ntabwo ngiye neretswe ariko twabimwaturiraho kuko uyu mwana ni umuziranenge ariko icyo mpamya cyo mu byo nibishaka yavuze ubwo namuganirizaga nanifuze ko yakabaye ari hano ariko ntago byakunze ariko ubwo namuganirizaga mu byo yavuze ko uwo ushobora kuba ahaye amafaranga n'agatsiko k'abantu bamurwanya
abamurwanya ntago mbazi. Abagukoresheje bagukuye he? Kavuga ko ari team y'abantu bakuzanye bakakubwira ibyo ibi bintu uvuze byose. Njye abankoresheje ni njye wabihamagariye. Ni njye wemagariye imena gitero. Imena gitero muhamagaye mubonye he? Narebye kuri channel yiwe ku Imena TV. Niho nakuye nimero yiwe ndamuhamagara kubera ko nubundi ari umuntu usanzwe afasha abantu bafite ibibazo akavuganira nabantu. Nuko namuhamagaye njye ni njye wemagariye kuri nimero yiwe. Yego nguba ngo niwe munyamakuru wa mbere wamenye niwe munyamakuru uramuhamagara mbwira ati mfite ibintu byo kuvuga yego bamwe bati ibi bintu uvuze bishobora kuba ari ibintu biba yari ibintu baguhaye byazagukoraho njye ntabyo bampaye ikizabaho cyose ndakiteze kuzaburana nawe kuba usize ubuzima bwawe bw'ibyakubayeho mu itangazamakuru ntago wumva ko wowe hari ikintu wishe imbere yawe hazaza ntago byabura ariko nange ibyo nabikoreshejwe n'ubukene mbikoreshwa n'ubwo nagahinda mfite ku bukene kuko aka kanya aho umwana ageze ashobora kuba ari wa mwana ushobora gusubira inyuma igikoma cyabuze nta mashereka mfite yo kumuha kandi umwana asubira inyuma kiri uruhinja n'ubundi akura nabi none aha nibishaka aramutse avuze ati nje kureba umwana wanjye mwirerere wa mumuha aje kubimbwira ko kanya sinamumuha kuko ntago nta burenganzira kano kanya umwana w'uruhinja afite kakanya ngo aramujyanye ahubwo ashobora kurindira wa mwana agakura kandi nago sinamumuha yageza kumusura akongera akagaruka wewe wemeza ko arishe igihe cyose yamushaka yaba mufiteho uburenganzira yego reka dusoze icyo ndeba igikorwa cyabaye ntago ndi kugira uwo mbishyiraho ko nibishaka ntago ngiye ndi kuvuga ngo reka mbimutsindagireho none aha yakibe yahari byari kugenda neza ariko nanone binyuze mu buryo bwizewe haba ubwo gupima DNA cyangwa se hakaba n'ubundi buryo bwo kujya mu nzego z'ubuyobozi byaba byiza cyane ariko icyo ndareba ku mwana nkareba na mama we uburyo ameze nkabwira abantu bose badukurikiye kugira ngo ubishoboye akufashe afashe umwana ni umugisha ukomeye cyane gufasha birumvikana nta nubwo ari ibintu byo kwirirwa umuntu areba ngo dore bimeze urya umuntu ufite uyu mwana yarabishijwe n'ubuzima bwo gushakisha akaba atabana n'umuryango we urumva ko ubuzima bwe buba buri mu kaga kandi buba buri mu kaga bwarahasizwe n'uwamuteye inda niyo mpamvu abatera inda nyaboneka mu gihe wamanuye jipo y'umuntu mu gihe wamanuye ipantaro y'umuntu mugiye kuryamana haba mwumvikanye haba hari ibyo umushukishije atari underage ko underage yo murabize uhitugurukana na bari abagabo bakakubika atari underage mukagira uburyo mubigenzamo hakagira ikivamo izo ngaruka ziba zigomba kuza kuri mwembi babiri ubwo rero uyu mwana nje numva abantu bamufasha rwose uraza kubwira abantu nimero yawe ya telefone abantu bagufashe cyaka ibi bintu byose uri kuvuga ari kuvuga ko ari akagambane nje nta kagambane kamafaranga wahawe n'itsinda ry'abantu bamurwanya iryo tsinda ririmo abamwe mu banyamakuru ndetse n'abandi bantu bakomeje kugenda basebye izina ry'umukozi w'Imana nina kagambane karimo abashije aruzaboneka mukamuhamagara nange mukamuhamagara mukaduhuza ibyo mvuze nabisubiramo ariko tutarasaza ikiganiro ukatinze ndebe ko mbona nibishaka twasoza kugira ngo tunakurike ufite umwana ukiri muto ugiye kumushakashakira imibereho nageraga ngo ibyo nabwiraga abantu no buryo bwo kuba bagufasha bakagushyigikira umwana kamera neza ibindi twiteguye ibindi biri inyuma ariko nizere ko njyewe ibyo bintu uri kuvuga bibaye ari ukuri ubizi neza wagana inzira y'ubutabera njyewe ibyo mvuga ni ukuri sindi kujya ngo cyangwa se ukegera uwo mwabyaranye we niyemera yemeye tukegerana tukajya inama nabyemera ikibazo ni uko atashobora kuba yanyitaba ngo umuvugishe twumvikane ariko nawe wandagaje umuhanuzi w'Imana usi ntumuteje abantu yasengeraga
nuko byakora byose nta nubwo asengera abantu ashobora kuba basengera ariko ibyo basengera sukuri we ntago ye ntago impamya yuko ibyo akora rukuri oya aho aba uhanganye imana yamutumye none si imana niba yaramutumye yamutumye kuvuga ngo reka ngende ntere nda umuntu nandagaze umwana hanze abeho nka mayibobo yenda ibyo kuba tatanga indezo byo simbyemera ariko gutera inda biremewe fa kuba ari imyaka y'ubukuri gutera inda umuntu mwabyumvikanye aho ho rwose ni byiza yo wateye inda umuntu ukabuzarira umwana uvuye muri bya indi mwakoze aho ho nta rubanza urubanza ubundi ruza mu kwanga gutanga indezo mugahemukira wa muziranenge wo utumye aza kwisi atabigusabye bivuye mu byo mwakoze byanyu ibi bintu rereka wenda tubisoreza hanga kugira ngo tukure kugende ariko witegure ko nibishaka azakugeza mu nyiko na kibazo ibi bintu nibiguteye ubwoba ejo ntago tuzakubona muri social media waje uri gusaba imbabazi uri kuvuga abantu baguhaye amafaranga oya ntago bizaba uko ibyo mvuga n'ukuri nibyanje ntago na muntu ugeza nshuka impamvu nungiye waka kantu so ubwa mbere bibonetse ko abantu bamwe bashobora gufata umuntu bakamuzana yego ejo bundi hari abazanye wo noheri ngo yasambanyije profete noheri bamuhaye ibihumbi 10 babimwimye aza kurekara amavuga ko bari bamubeshyeye twabonye wo bita Diana aza kuvuga ukuntu nyakwigendera zimwe mu nkuru zabaye zagashinyaguro nyakugenda ba Pastor Togene nzahuke ngo yamuteye ndabisi abantu basa nyuma na waza gusaba imbabazi avuga ko yari yashutswe none na uraje wowe nunhura bihamye ukavuga ati nukuri abandi wenda bari buze kureba ikiganiro nabo baraza kutubwira ati ndanayifatiwe aho bita muri ndabirambiwe ndabirambiwe na gasozi keza abantu bajyeho bagiye kuruhukiraho bagiye gusabana n'Imana ariko ubwo nimbu habonetse amabanga cyangwa se yuko hari nabandi bahasambanira mu rwego rwo kwirinda depense za roji kozi b'Imana bakigira mu butayu gusambana ibyo bintu ntanubwo wenda ndibuze kubitindaho kuko sinari impari ariko izo nkuru dusanzwe tuzumva mu butayu mu byumba by'amasengesho mu office y'abayobozi cyangwa se y'abo mvuga n'abavuga butumwa bamwe na bamwe abiyita abapasiteri cyangwa se n'abapasiteri dareka mbita abapasiteri bamwe na bamwe hari igihe bakoresha ububasha bafite ku bakristo bakabasambanya ibintu bitari byiza cyane cyangwa se twavuga ko bishobora kuba bibabaza Imana ariko byose birangira n'ubundi byinshi tubimenye cyangwa se bagiye hanze banyura ubwite nibishaka iburi kuvuga ubwo nawe ngira ngo tuzamushaka adusobanura ukuri dore ko amazi iminsi avuga ko afite timu y'abantu bamugendaho bari guhabika ku murimo w'Imana kandi koko bigaragara ko hari uburyo batabanye neza ibyo byose wenda tuzabimenya mu kiganiro tuzamukoresha ngira ngo byari byiza ariko bari hano ariko nyemerere niwe mira ko muzahura nimbo byemera ubyemera abantu ngiye nzakuza ni kubera ko kenshi mukunda kuvuga ngo runaka yarambeshyeye undi nawe akavuga ngo ibi bintu nibyo ndabihamya byarabaye buri wese uko agiye aza kuri social media avuga ibye buri yabaye ari hano nibwo wamusubiriramo wenda ukagivuga ati ibuka cya gihe umanura ipantaro nkubuze wenda nawe akavuga turambeshyeye aho nibwo byibuza dushobora kumenya ukuri kukuntu mubisobanura nge naboneka mukamumagara nzaboneka nzaba mpari reka ngushimire kuduha umwanya wo kutuganiriza ibi tuba tubikoze kugira ngo tushakishe uburyo dushyira ku meza twebwe dufata amakuru tugashyira ku meza abacamanza badukurikira nibo babanza kwijajingira mukamenya uvugisha ukuri cyangwa se ubeshyera undi ariko Imana niyo mucamanza mukuru niyo ibiza ukuri kuri mu mitima y'ibintu niyo ibiza n'umukobwa nimba ari gutekinika niyo ibiza nimba ari kuza kuvuga ukuri hano kuri social media ubwo reka dutegereze tuzabimenya icyo nzi ko ntago ibi bintu bijya bihishirwa buri umuntu nakunze mu bantu bose b'abastari cyane cyane abo muri gospel umuntu bita Theo bose babireba wahita zakavuga ati narabyaye ndabyemeye
abandi aho ndi muntu ndabona yidekarara avuza avuga ati umwana nuwanye ndamwemeye eh mujye mwigira kuri Theo ariko kandi abantu abakobwa nabo mubeshyara bakoze ibimana First of all urumva ko ibintu byose byabaye dukuyemo umwana wowe ni numuziranenge nawe ubifitemo amakosa mu makosa wakoze mu makosa wavumbuye ko wakoze byakwigishije iki uragira inama ki abantu badukurikiye benshi bagwa mu mutego nk'iyo waguyemo cyane cyane ku bakozi b'Imana n'abahanuzi rero icyo nagiye inama cyane cyane ku rubyiruko rw'abakobwa ntakirukire ngo aragiye ngo umuntu aravuze ngo ngwino nguhanurire apfe kugenda ari wenyine icyo namujyaye inama nuko yafata mugenzi we akagenda bakajyana kandi nanone yabona bigiye kubaho agashaka uburyo ki agomba kubimenyesha abantu ko byabayeho hakiri kare yego we wamubikiye ibanga nge namubikiye ibanga gukora inzi yuko azamfasha kubishyira hanze nuko nange yanyihoreye akabanje yanze kumfasha yego reka nsoreze kuri iki kintu abantu namwe mube maso ibintu byo kuvuga ngo ndabizi neza abakozi b'Imana abahanuzi abakoresha Imana yabahaye bagafata abantu bubasha bo ni benshi murabizi neza abantu bajya mu byumba by'amasengesho ukuntu mufata pasteur wawe usenga umuhanuzi usenga ubumutinya cyane cyane rimwe na rimwe kabakubwira ibintu uko kugasanga bihuye n'ubuzima bwawe wa muntu butangira kumutinya ugatangira kumubwira ibyawe byose ukivamo ejo yakubwira ati ambura ngo usengere ku ibere hararwaye ugakura mutwenda twose two hejuru kajugunya yakubwira ati kuramo gukore deliverance ejo bune mwari muri kumva umuntu ngoza abantu bitsina ntabwo ushobora gukora ku gitsina cy'umuntu mudahuje gitsina ngo mbwire ngo aracyari mu mwuka w'Imana aho insinga zihita zikoranaho rukambikana ndabarahiye mwirinde guterana amada bakozi b'Imana mwirinde gufata ububasha mufite Imana yabahaye muzikoresha musambanya abagore n'abakobwa ubundi dukomeza urugendo Imana ikurinde nimero yawe ya telefone wayibwiye abantu yibwira abantu bifuza kuguhamagara ara baguhumuriza tuba dufite abajyanama benshi mu buryo bw'umwuka ko ibyo bintu biba byanakubayeho nubwo uri kuganira gutyo ariko ushobora kuba ufite ikintu bitihungabana utazi wowe hari abantu rero bavura iryo hungabana mu buryo bwo kukuganiriza hari n'abantu bashobora kugufasha mu buryo buri financially bakagufasha kuba wagira icyo ukora cyane cyane ko bavuze ko utari n'umunebwe ukaba wagira icyo ukora kugira ngo uwo mwana abeho ibyo ari byose nubwo se w'umwana ntazi yaba yaranze kugufasha uwo mwana afite abantu dufite abantu babagera neza bashaka kugufasha nimero ya telefone 078 5 78